Iwacu nje gushaka amafaranga. Ngeze i Kigali, maze amezi 5 baranyambuye. Umukobwa nateye inda, ubu nayibyara azamenya umwana, uwo mwana azamenya se. Mana we, Mana we, Mana, umwana wanjye ubu azakura atazi se. Kuki Mana watumye nkunda urukundo rudashoboka? Mana ishobora byose. Uriya muhungu twakundanaga kuko bamwirukanye, nanjye bakaba banyirukanye, kandi uriya muhungu yaranteye inda, none ndabigira nte? Si umwana koko, uriya muhungu yanteye inda, se nyikuremo, se ninyikuramo ikampitana, none biragenda bite? Sha, isi ndabona igiye kunyota, se noneho ndayikuzamo ayahe mafaranga? Amafaranga se ubwo nayakura he? Yo kuzana inda y'uriya muhungu, si ubu koko nica umwana cyangwa ndeke nzayibyare? Sha, ndabona ari ibibazo pe. Iwo humura. Ariko si ubwo kuzana ibikoresho birasaba iki mwana? Oya, mbabarira umbwire niba udashaka kuzana ibikoresho, mpereza amafaranga nyahereza abandi bantu, mwana banzane ibikoresho. Mugire vuba mwana, mugire vuba. Byange bikunde ibikoresho biraba byahageze. Wihanganeho gato. Basha, ubundi bambwira ngo ntabwo wariye. Oya, oya, irukanka. Abako bari muri kampani, wowe uri muri kampani. Mubure, ihute. Byagenze bite se mwana? Ni ibibazo. Ibibazo se? Ese ko wicaye hari abase nk'uno baba bakubangamiye nk'abajura cyangwa iki? Navuye nyine iwacu nje gushaka akazi, none ahantu nakoraga nari maze y'amezi 5. Burya yihangane, sibyo? Tuzi sibyo? Ihangane umbwire nta kibazo, wenda hari icyo nagufashaho mu Rwanda. Tuzi ni ukubibaho, sinzi wenda ikibazo wagize, ariko mbwira nanjye nubwo ndi umuhizi muri uno mujyi, ndi umuhasara, ariko ntacyo ntabwo. Tuzi, tuzi sibyo? Tuzi sibyo? Tuzi. Calm down, calm down. Wowe impamvu uri kumbwira ibyo ntabyo uzi. Tuza bro, buri muntu wese aba afite ibibazo Aho uzi muri iyi si. ikibazo mfite, navuye iwacu nza gushaka akazi i Kigali, none maze gukora amezi 5 banyirukanye nta n'iripfumuye. Ubu tuvugana n'imyenda yanjye bayinyimye. Ntabwo uzi ikibabaje, umukobwa twakoranaga amuteye inda. Ubu ndibaza umwana wanjye navuka ukuntu nzamubona. Ariko batubwira sibyo, nanone ntabwo kwiheba ari byiza, sibyo? Mu buzima ntabwo riba rirangira, ntabwo ari irangira ry'ubuzima bwawe. Ibibazo biraza biba bigira ngo bidutyaze. Ni uko ubona umuntu acisha icyuma mu muriro, icyuma bagicisha mu muriro bakagicuramo ikindi kintu. Ibyo bibazo ahubwo byakagukomeje bigatuma ejo hazaza uzahura n'ibindi bibazo ukabicamo utuje, sibyo? Nose muvana wambara basi ukanguriza igiceri nkajya kugura somo ya panya, basi nkiyahura. Oya, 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 ubuzima bwawe ni ubw'agaciro mu buzima. Ni ubw'agaciro, ni ubw'agaciro iki? Akazi ndakabuze, nzasubira mu rugo nta n'amafaranga mfite. Uranza ukanga ngo ubuzima ngo nta ubw'agaciro, agaciro ni amafaranga bubaho. Umva ikintu nakubwira kizima, sibyo? Iyi si dutuye hari benshi bafite ibibazo, hari n'abafite abifuza kubaho nkawe babona nta bibazo. Uwo ni ikigoryi. Oya, ikintu inama nakugira ntabwo ari iyo kwiyahura, sibyo? Tuza. Ubu ndimo ndarara mu kinogo, nkarara mu biraro. Basi mva akantu gusaba mushuti, sibyo? Siduhurira ku nzira. Nanjye nza muri uyu mujyi bwa mbere byambayeho, sibyo? Nagiye mpura n'ibizazane bitandukanye. Ikintu nagusangiza, sibyo? Tuza. Nimba ufite ikibazo cyo kurya, nta kibazo, nzagiye mu rugo. Ibyo mfite ni bikeya, yego si byinshi. Nanjye ndi umuhizi, ndi umuhasara mu mujyi, kiredi ndagikora buri kimwe. Aho mbonye akazi uze tujyana, sibyo? Ibyo rero by'uwo umugore, wenda umukobwa wateye inda, ndabizi nawe ahari wenda arimo aragufata nabi, sibyo? Ariko ikintu cya mbere Nawe ni tekereza ko umukozi wo hazaza mu rugo twakoranaga. Inshallah. Ikintu nakubwira wowe, ita ku hazaza hawe n'uwo mugore wawe cyangwa se n'uwo mwana wawe, sibyo? Ibintu birarangira bro, uzagera kuri byinshi bikomeye. Ntabwo kwiyambura ubuzima aricyo kintu cyo navuga ngo kiri necessary ku buryo cyo wahita ukora. Ejo hazaza hawe ni heza, uracyari mutoya, sibyo? Natwe twese turi abantu, sibyo? Ni ibibazo byawe ntawe utabyumva. Mbabura utuze, wowe wiyakire, wumve ko utari wenyine, umfate nk'umuvandimwe wawe, sibyo? Tugende mu rugo nkwakire nta kibazo. Ibyo mbonye akazi icyo ndiye icyo ndabona ufite ibibazo, urananiwe, ndabona uba umaze n'igihe wajya urashonze. Iminsi 3. Mbabura utuze, sibyo? Oya we, ibyo wibye mu byo ni umwana vuba, twigende nta kibazo, sibyo? Humura, ubuzima buzagera buze, sibyo? Izire muvandimwe, humura, humura, nta kibazo. Meze bite mushuti wa? Ni sawa. Amakuru se? Meza. Ndabibona umeze neza fresh. Ndaho. None se Eh, urimo uragakorera hese mwana? Bose nyine numvaga nyine naramutse, ntabwo nari nariye mwa. Aho nyumvira ariko nawe wanenga. Nyine ntabwo nabishakaga ko nari nje kura ku cyubaka nyine ngo ngusobanurire. Byamenwe, amatafari yagize bayapanze ku ruhande, ibintu byose mu gitondo ni akazi. Kandi noneho urumva hari umujama waje kunsaba akazi yifitiye ibibazo, umva mbese yari yabuze n'ukuntu yabibangira ingano. Yari ameze ati se? Papa, ahubwo se uzi ukuntu namuteye imigeri mubwira ngo nagende ntashoboye akazi? Niba yarambwiye ko amaze hafi iminsi 3 atarya, urumva uwo muntu yari gushobora gukora umunsi saa 6 zikagera? Nagiye kwa mama Kirenga nsanga ubugari babumaze nimugoroba. Bwa bundi bwo kwa 4 5 w'ibinuze w'ibipantaro bigize wagira ngo bishwi harya bya bindi ngo biba bigize gutya babyita Babyita desheri. Nawe ndashaka gushyira desheri hano ejo bundi. Nawe se urashaka kwigira Ndashaka kuba nkukura umurasta. mu nshuti zanjye. Ndashaka kuba Yewe umurasta urabizi. bose, ndashaka kuba umurasta yo ndapa. Urapa. Bazaba banyita PA. Umva nyine bwo mu gitondo gahunda ni gahunda, naribireka ufite phone aho se? Nemera kabyara wese. Reka nkwemere n'ubundi turi ibigwanyi Nicyo nkundira boss. We naribi naribi, ariko mu gitondo duhure we naribi. Yego, boss. Ndakunda kugurira akantu nawe. Nawe urakoze boss. Ageze uri muto sha. Icyo se none ni byiza kandi ndi kubona wigunze we. Urebeye inyuma ni byiza. Se ko ndi kureba no mu maso yawe rwose harimo ikintu cy'amayeri.